Nifuza kwiberite kamwijuru Pore ngusingi zutiza Ndashimira Imana kuko ingejeje kuri uno munsi kugira ngo nsohore iki gice cya gatanu cyerekeye ibibazo n'ibisubizo abantu bagiye bambaza kuri ubu buhamya bwanje ariko nanone mbere ya byose reka mbanze nsenge ndagushima Imana ishobora byose kuko ari wowe Mana nkuru wampaye uyu munsi mwiza kugira ngo nongere mbe imbere yawe urakoze kuko uri umwami ni wewe uzutanga umugisha kandi reka ubu buhamya ugere ku isi yose kuko wabisezeranyije ndashima cyane kuko ibyo wakoze ari byiza kandi umugambi wawe ni mwiza kuri twebwe ndasabira mwene data ugiye gutegera ubu buhamya kugira ngo umugirire akamaro mukure mu ngeso mbi kugira ngo abe umuntu ushitse wo kugukorera ibyo byose ndabikesha wewe ku izina rya Yesu umwami wacu amen kuko nabivuze mu buhamya mu bice bya mbere amazina yanjye nitwa Manoa Rugabire Sebahizi ariko mu bwana bwanje amazina yanjye nitwaga Manoa Kigeli nayiswe n'ababyeyi banje bombi data yanise Manoa na mama anita Kigeli banitiriye abahungu ba Byondo Elia kubera kuko babanye cyane muri uwa musho noneho ngo mvuke banita Manoa Kigeli Manoa ni umuhungu mukuru wa Byondo ubungu uyitabye Imana na Kigeli akaba murumuna wiwe rero ayo ngayo niyo mazina yanjye reka nanone nje ku bibazo n'ibisubizo abantu bamaze kumva buriya buhamya bwanje biriya bice bine bya mbere abantu bakomeje kumbaza ibibazo noneho ndashaka kubisubiza muri ubu buryo kandi abo bantu bose ntibashatse kumvuga amazina yabo kibazo cya mbere kirabaza ngo se niki gituma ingo za none zisambuka byoroshye cyane nashoboye kuvuga kuko ingo zisamburwa hariho impamvu nyinshi zituma ingo zisambuka ariko mu bushakashatsi nakoze nasanze hariho amashiga atatu aza yubaka ingo cyangwa se buri rugo ariko cyane uru ni urugo mpaye mvuga rw'abakirisitu ntabwo ari rw'abapagani noneho ishiga rya mbere kandi rikomeye ni ukugira amahame cyangwa se kuba ruriya rugo rushingiye ku bukirisitu kuri Yesu Kirisitu ishiga rya kabiri ni mbabarira noneho igihe umugabo cyangwa se umugore akoze ikosa agasaba imbabazi umugore agasaba umugabo imbabazi cyangwa se umugabo agasaba umugore imbabazi ishiga rya gatatu ni ndakubabariye noneho mu gihe uriya asabye imbabazi ubundi akamubabarira byoroshye kuko iyo umuntu asaba imbabazi akugiye kuzihabwa niko ijambo ry'Imana rivuga hariho ibintu byinshi iyo urugo rudashingiye kuri ibyo kuri ayo mashiga atatu biroroshye cyane gutandukana cyangwa se divorce umwuka wa divorce ubu ngubu wabaye mwinshi cyane mu mago usanga agenda asenyuka ikindi iyindi mpamvu ikomeye ituma ingo zisambuka ni amafaranga iyo hatariho ubwumvikane ku buryo umutungo ugomba bagomba kwifata muri ariya mafaranga biroroshye cyane gusenyuka dore ko abenshi cyane cyane bavuye muri biriya bihugu byacu
nta mafaranga twakoreraga none iyo bashitse mu bihugu by'amahanga bakorera amafaranga cyangwa se babona amafaranga yabaye menshi bagatangira bakagira umundyane ikindi nshobora kuvuga muri izi ngo nuko bari abantu umugabo n'umugore bakwiriye kugira kumenya uburyo bwo kuvugana noneho umwe yavuga n'ijwi rirenga cyangwa se yatera hejuru yarakaye noneho ubundi ntamukurikize ayandi magambo noneho umwe yazamuka hejuru mu burakari ubundi akabimenya akicisha bugufi cyangwa se agaceceka noneho bwa burakari bwamara guhoha bwuriye mugenzi wiwe akamenya uko ashobora kumuvugisha mu mutuzo hariya barumvikana ubundi hanze y'urugo cyangwa se hanze y'umugabo n'umugore hariho abasambuzi kandi iteka abasambuzi baba benshi kurusha bubatse noneho icyangombwa nuko mu rugo habaho ibanga cyangwa se urugo rugizwe n'ibanga yuzo umugabo n'umugore bavugana cyangwa se baba bafitanye ubwumvikane bukeya bakitonda ibyabo bakabivugira hariya mu nzu tibisohoke hanze kuko iyo bisohotse hanze baba urugo baba baruteje cyamunara rero ni ngombwa kuko bumvikana hariya bakiri bombi ubundi hariho umuntu wabajije ngo se kugira konte zibiri cyangwa se kubisa amafaranga ukubiri kuri banki y'umugabo n'umugore ngo se nibyo bizana ingorane njyewe nabishubije kuko atari byo hari igihe bashobora kugira konte zibiri ntibumvikane cyangwa se bakagira imwe ntibumvikane ariko icyiza ni uko bavuga hejuru y'uriya mutungo wabo ukuntu bagomba kubyifatamo ubundi hariho kutababarirana nkabiriya maze kuvuga kutababarirana ni ingorane cyane mu rugo hariho umuntu twigeze kuganira kuko bari bafitanye amakimbirane mu rugo sanga umugabo yandikaga amakosa y'umugore muri karine kuva bashakana bari bagize imyaka myinshi noneho baje gutandukana icyo gihe cyose uwo mugabo igihe umugore yamukosheraga cyose yandikaga ririya kosa muri karine n'umunsi n'itariki noneho ngo bimare kuba byinshi kubera kuko batababariranye biraturika nka kuriya abakora grenade bazabazana ibyuma ibintu byinshi bitandukanye bakabipfundikira noneho igihe grenade ituritse biriya bintu bigaturika bigashabuka bigakwira abantu nibyo byica abantu cyangwa se bikabakomeretsa njyewe ngatekereza ngo si byiza kugira karine cyangwa se igitabo uzaza wandikamo amakosa ya mugenzi wawe reka kuyandika kubera kuko nawe ufite ayandi menshi zenda wandika makeya ariko ufite ayandi menshi rero icyiza ni ukubabarirana ikindi kibazo umuntu yambajije ni icyerekeye umukazana na nyirabukwe ngo se baba bashobora kuba bafite uruhare mu gusambura urugo rwabo njyewe ndabivuga ko ari byo kuko turabimenyereye mu mico yacu iyo umugore aza mu rugo arusangamo nyirabukwe kuba afite amahirwe hariho n'abandi batabasangamo ariko noneho iyo wa mukobwa aje muri rwa rugo abaje guhindura ibintu iyo aje ari mwiza ahindura ibibi akabigira byiza urugo rugatungana ariko iyo aje ari mubi agira ibintu
byari byiza akabicurika byose akabyica urugo rugasenyuka ariko uriya mukobwa yaje asanga nyirabukwe mu rugo noneho iciza nuko habaho ubwumvikane hagati ya nyirabukwe n'umukazana iyo dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Rusi igitabo cyose cya Rusi kivuga amakuru ya Naomi na Rusi ayo na makuru maremare ni igitabo cyose nzitwoyavuga ngo tuyarangize ariko hariho icyo Rusi yize kuri nyirabukwe yize Imana ya Isiraheli no kuvuga ngo Naomi yeretse Rusi Imana ya Isiraheli bituma Rusi amukurikira ingaruka zabyo nuko Rusi yabaye nyirakuruza w'umwami Yesu hariho n'abandi bagore usanga batubaha ba nyirabukwe cyangwa se ba nyirabukwe ngo bubahe abakazana babo ibyo biza biterwa n'ibintu bibiri noneho iyo wa mugore wa mukobwa atashe muri rwa rugo nyirabukwe ntamufata nk'umwana ibyo ni ikosa rya mbere rituma batumvikana akamufata nk'umuntu mukuru akamufata nk'umuntu uzi byose akamufata nk'umuntu ufite ubwenge bwose cyangwa se ungana nawe noneho amaze kumufata muri bwa buryo iyo bigeze hari imbere birasambuka hariho n'irindi kosa rye riva ku mukazana noneho azaza yiteguye kuzikukira donc ntaba yiteguye gutegekwa na nyirabukwe ngo abe yomwereka ibintu uko biza bigenda mu ngo ibyo byose iyo bihuye rero wa mukobwa nawe nta ibyo mu nzu kubera kuko yiteguye kuzikukira akazatera ibintu aha yabyaraza ntabifate neza kubera kuko yiteguye kuzikukira ariko reka nkubwire ko iciza ari ubusabane bw'umukazana na nyirabukwe kuvaho nabereyeho nta handi hantu nabonye umukazana cyangwa se nyirabukwe n'umukazana basengeye hamwe ngo basengere urugo rwabo nk'uko Rusi na Naomi babikoze reka ntange ubu buhamya bw'ibintu nabonye umubyeyi wabaye umubyeyi mwiza nka kuriya kwa Naomi kandi kubera iyo mpamvu yo gufata abana biwe neza n'abakazana byatumye urwo rugo rugira umugisha mwinshi kandi ubu rugo rwivuga butumwa hariho umubyeyi bita Mariamu Mukamataratara ubu ngubu batuye muri Arizona hano mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika uwo mubyeyi yarantangaje kandi kuva nabaho uwo mubyeyi muri iriya mico yacu byenda hariho abandi ariko uwo nguwo niwe numvise ugira umwanya wo gusengera hamwe n'abana biwe n'abakazana bose hamwe mu rugo noneho ndatekereza kuko hari mu 2005 cyangwa se na 2006 sinibuka neza ariko nari mvuye ruguru mu misozi y'umurenge ngenda mvuga ubutumwa noneho ushitse iwabo nari ndangije ivugabutumwa muri ako gace mu makanisa yaho noneho ndagenda ndara kwa Mataratara mu rugo iwe bwacaga nabo bazinduka tuzamuka tuje mu Minembwe aho iwabo hari mu Magunga noneho ngo buce mu gitondo twazindukaga kare kare nzuse mu gitondo sohotse hanze sanga umukazana wiwe bambwiye ko ari umugore wa Gadi umuhungu wiwe nawe n'umukecuru n'umubyeyi mukuru ufite abana benshi ariko icyantangaje mbona wa mukazana wiwe ahetse umwana bahagararanye na nyirabukwe noneho umwana akazaririra
kugira ngo asange nyirakuru na wa mukazana nanone akazarira imbere ya nyirabukwe. Nonone nibaza ibibaye sinabisobanukirwa, ariko turajana tugeze ku musozi uterera cyane haruguru yo mu rusuku, mbwira wa mukecuru nti mukecuru ube ngusigara inyuma nkubaze amakuru. Tugenda tuganira kuri wa musozi ku buryo wari umusozi uterera cyane, ariko nti twamenye ukuntu twaburenze. None mubaza ibyo nabonye, arambwira ati abana banje bose mbafata cyo kimwe, cyane cyane abakazana. Ati iyo mfite umukazana ukiri umugeni, ati nkunda kumwiyegereza kugira ngo turusheho kumenyana, kugira ngo tubone uko dusengera urugo rwacu. Ati abana banje bose bakura muri ubwo buryo, ati wa mukazana muri bwa buryo bwo kumwiyegereza, noneho tukajana mu mirimo, abandi bo baba bamaze kumenyera bakaja mu yindi, ariko cyane cyane ngakunda kwegera wa mukazana. Ati ingaruka zabyo ni uko tuza dusengera hamwe, tugasengera ibibazo byo mu rugo kugira ngo urugo rutere imbere, bitandukanye n'abandi bakazana na ba nyirabukwe, ku buryo baza babahimba amazina aho kumwita nyirabukwe akamwita nyirabuke, mabuke. Ni ukuvuga ngo ni mama buke aho kumwita nyirabukwe. Ibyo birababaje cyane ku mukazana na nyirabukwe. Rero ingaruka zabyo ni uko nyuma yabyo iyo badasengera hamwe haba urugambo. Iyo hatari Satani haba Yesu. Niko Yesu yavuze mu ijambo ryiwe, aravuga ngo utari kumwe natwe n'umwanzi wacu. Noneho ugasanga hariho ingaruka za biriya bintu mu rugo rugasambuka. Kwikukira kuriya mukazana si cyo kibazo, byanga bikunda abakuriye kuja mu rugo rwiwe, ariko kutagira ubwumvikane ni cyo kibazo. Rero ikindi kibazo ni kibazo nabajijwe n'umuntu kubyerekeye buriya bwibyi bwo mu masango. Noneho uwo muntu yarambajije arambwira ati nakurikiranye ubuhamya bwawe, ese mu gihe wari wamaze kwiba bariya abantu bo mu masango warishuye? Nimba utarishuye wagize amakosa. Noneho ikibazo cyanje namushubije narabivuze hariya mu buryo bwumvikana, maze kwakira agakiza nasubiye mu masango mbabwira icyo nabakosheye n'uburyo nabateranyije, barambabarira kandi bamaze kumbabarira ndabohoka. Muri Bibiliya hariho imbabazi z'uburyo bubiri. Hariho imbabazi za Zakayo. Iyo ubisoma hariya mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Luka 19 umurongo wa mbere ukamanuka hariya hepfo, havuga ukuntu Zakayo yasabye imbabazi, yiyumvise kuko agarurira abantu biriya bintu yabanyaze byose. Ariko si bariya abantu babimusabye, ni umwuka wera wabimusabye nawe aragenda abasubiza ibyo yabanyaze. Ubundi kandi muri buriya butumwa bwiza bwa Luka 15 guhera ku isura y'15 guhera ku ivensi y'11 umanutse hariya hepfo, hariho imbabazi z'umwana w'ikirara amaze kwayisha biriya bintu byiwe byose ubugoryi, yisubiyemo aravuga ngo icyo nsubiza kwa data. Amaze gusubira kwa se, ise yaramwakiriye tiyamwishuje biriya bintu. Rero mwene data, ndashaka ngo unyurwe n'icyo gisubizo. Abanyamasango ntabwo bansabye kubasubiza ibintu byabo, ahubwo barambabari. Iyo babinsaba najaga kubishaka kandi narabibasubizaga. Reka nje kuri iki kibazo umuntu yambajije. Uyu muntu ni umukozi w'ikanisa utuye hano muri Amerika. Yagize ikibazo mbere yuko aza akiri hariya iwacu cyangwa se muri Afurika. Hari ahantu yanyuze
muri office cyangwa se mu biro by'umuntu aramubesha ndetse ku buryo yahinduye n'amazina kugira ngo aze ino. Noneho amaze gushika ino kubera kuko ari umukozi w'Imana atangira gukora umurimo ariko umutima wiwe ntiwamukundira cyangwa se umutima wiwe uramurega umushinja kiriya cyaha yakoze. Noneho amaze arambaza ati reka nkubaze ese ko ndafite amahoro iki cyaha nzokigenza gute kandi simfite n'umwanya wo gusubira hariya hantu kugira ngo nje kwirega kuri uriya muntu. Igisubizo cyanje njyewe namubwiye ko agomba kwegera uwundi mukozi mugenzi wiwe akamwaturira kiriya cyaha. Bibiliya iravuga ngo mwaturirane ibyaha kugira ngo mukizwe. Mwene data ni ukuri tibishoboka kuko ushobora kuyobora neza uwo murimo urimo. Reka ndeke kuvuga kuko ari uyu mukozi gusa cyangwa se umuyobozi w'ikanisa. Nawe uri umuririnzi cyangwa se uri umukristo wundi utandukanye ufite urundi rwego ukoreramo mu ikanisa. Nimba warakoze bene icyo cyaha ndagusaba kugira ngo ucyature kugira ngo ubabarire. Ndakugira inama kugira ngo urwego ukoreramo rwose wegere umukozi. Nimba uri umukozi wegere umukozi mugenzi wawe. Nimba uri umukristo wo mu rundi rwego nanone wegere umukozi umuyobozi w'ikanisa ryawe umwaturire icyo cyaha kugira ngo ushobore gutunganya umurimo wawe. Ikindi kibazo nabajijwe n'amakanisa aguma gucikamwo cyangwa se aguma gusambuka. Ejo ugasanga umuntu afite ministere cyangwa se yashinze irindi kanisa ariko igitangaje akaba umwanzi w'uriya batandukanye. Ibyo bintu birababaje cyane ku bakozi b'Imana. Birumvikana neza kuko iki gihugu cyangwa se iyi si ni isi y'inyungu igamije inyungu. Noneho kubera ziriya nyungu ugasanga abantu bagenda bacika ku bandi bagenda batandukana. Si bibi kugira amakanisa abiri cyangwa se atatu. Kubera kuko hariho uburyo bwinshi bwo gukorera Imana. Ariko ni byiza kandi abantu kuguma hamwe mu bwumvikane. Wowe uri mu ikanisa ririya cyangwa se iri ariko uciza ni ubwumvikane. Njewe ndatekereza kuko atari byiza abantu gutandukana bakagenda basebanye ntibababarirane biriya byaha batumvikanyemo. Noneho abenshi muri bo ugasanga bagenda bashima Imana ngo umurimo wagutse ngo kubera kuko batandukanye na nyanaka. Ni ukuri ntabwo ari byiza kandi ntabwo bihesha Imana icyubahiro. Ubundi hariya igituma mu ikanisa hakwiriye kuba ubwumvikane cyangwa se ubwumvikane hagati y'abakirisitu n'abayobozi b'amakanisa nuko iyo usoma mu gitabo cya Yesaya isura 9:26 havuga kuko Yesu ari umwami w'amahoro. Noneho ubwo Yesu ari umwami w'amahoro no mu ikanisa ryiwe ni n'ahantu hitirirwa amahoro. Rero abo bantu kuba barumvikanye nabi nibashakisha amahoro hagati yabo bababarirana. Hariho irindi jambo nabajijwe ryerekeye imyumvire mibi. Uwo muntu yambwiye kuko yagize ikibazo ararwara. Noneho amaze kurwara aja mu bitaro. Amaze kuja mu bitaro yishiramo nabi
se wabo n'abakuru biwe kuko bataje kumusura kandi bituma abagiraho inzigo noneho tuganiriye ndamubaza nte se nimba wumva utazongera kubavugisha bitewe n'iki atoya inti baje kunsura noneho ndamubaza nte se urabizi neza icababujije atoya ukuye gusa umutima wabo mubi ndetse ndatekereza kuko batabyumvikanye babyumvikanyemo kugira ngo bataza kunsura nde ndanamubwiye nti ntukwiriye kugira imyumvire mibi cyangwa se ngo uvuge ijambo urigira ukuri kandi utabizi icyiza nuko uwo banza kumenya impamvu noneho by'ukuri nyuma yaho yaje kumbwira kuko yaganiriye nabo kuko njewe nari musabye kujya kuganira nabo aho kuvuga ngo bafate ko ari abanzi noneho waganiriye nabo asanga by'ukuri bagize impamvu zifatika zituma bataraje kumusura rero imyumvire mibi ntabwo ari myiza ukuriye kumenya impamvu yaririya jambo impamvu yateye ririya jambo rituma utekereza nabi kandi tuceceke iyo ucecetse ubugize inziko ahubwo ukihutira kwihuza na wa muntu ufiteho ibitekerezo nk'ibyo Yesu yaravuze ngo muri rya sengesho aravuga ngo utubabarire ibyaha kuko natwe duhora tubabarira ababitugiriye urumva iyo ubabariye ibari inzira imwe yo kugira ngo nawe Yesu akubabarire iyo dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Samweli wa mbere isura ya 24 ukamanuka hariya hepfo nubwo uriya muntu yoba ari umwanzi wawe nta kibazo ufite ibihamya bifatika ko ari umwanzi wawe yego ariko dore icyo umwami Dawudi yabashije gukora hariya Umwami Dawudi yamenye neza ko Sawuli ari umwanzi wiwe ariko amusanze mu buvumo abasirikare we baramubwira bati uyu ni umwanya rero wo kugira ngo tumwice aravuga ngo ya sinshobora kurambura ukuboko ku mwami wanjye wasizwe amavuta n'ukuri uriya muntu nimba ari umwanzi wawe bikaba bigaragara mubabarire ingaruka za Dawudi nuko Imana yabihamije iravuga ngo nguyu muntu ufite umutima uhwanye n'uwanjye rero nugira umutima mwiza Imana izakubabarira reka mvuge rino jambo mbere yuko ndangiza iki kibazo nicerekeye inyifato ukuntu abantu barimo kwifata bakibwira ngo ni kizungu ngo kubera kuko bageze mu mahanga ugasanga abantu ko baragenda bambaye ubusa ugasanga abantu ko baravugira hejuru ugasanga abantu ntibaye ugasanga umuntu yarahindutse hariho ibintu byinshi twagiye dusanga ino bitari byiza ndavuga bikeya gusa hariho indamukanyo zimwe abasore bakunze kuramukanya bafunze ingumi bagahuza ingumi n'izindi hariho ukuntu baramukanya barambuye intoki bakavuga ngo ni ikimenyetso cy'amahoro ariko hariho abashakashatsi abenshi bakunze kuvuga kuko kuriya kumanura intoki ngo babyitirira piramide ngo y'abantu twasanze no muri kino gihugu basenga ibigirwamana ariko abantu bakabikora batabizi hariho ibyo abantu bagenda abasore cyane cyane b'abahungu bagenda bambaye amahuzu ntabafateho nk'ipantaro ugasanga bayitibuye babyita sagging uwo ni umwuka mubi ukomoka muri prison ino muri Amerika ariko abantu bakagenda babikora bakagira ngo none ni kizungu hakaba n'izindi
abaso busanga biyogoshesheje irumba ibyo abanyamurenge bitirumba bakogosha hano hepfo ariko imisatsi bakayisiga ishamaraye izo byose ni ibintu by'ibyaduka ndavuga n'abagore kugenda bambaye ubusa izo ni byinshi ariko nimureke umuco wacu tuwuhuze n'ubukristo cyangwa se dufatire umuco kuri Yesu Kristo uko yagenze aba ariko natwe tugenda kugira ngo bidutere bituzanira amahoro reka mvuge iri jambo ry'ukuntu ubutumwa bwiza bwangizeho ingaruka zo gutukwa cyangwa se gusuzugurwa ibyo narabyemeye ariko nifuza kugutera intege nimba uri umuvugabutumwa mugenzi wawe ijambo rya mbere ni uguhagarara neza iyo usoma ijambo ry'Imana hariya mu gitabo cy'itangiriro isura y'17 ni verse ya mbere ukamanuka hepfo Imana yabwiye Iburahimu iramubwira ngo uze ugenda utunganye rwose nanje nzasezerana cyangwa se nzakomeza isezerano nawe reka ngo ukomeze mwene data w'umuvugabutumwa nkubwire neza kuko iyo wahagurutse mu ivugabutumwa n'ibibazo nabyo birahaguruka bijanye no kurwanya buriya butumwa bwiza hariho umunsi umwe ubutumwa bwagezeho ingaruka ngituye hariya mu bijombo kuko nabivuze mu bice bya mbere nageze ahantu mu muhana hakurya y'iwacu kuko nagendaga mvuga ubutumwa inzu n'umuryango noneho ndara ku mugabo witwa Kiribata ndabakoranya n'abana biwe n'abuzukuru bashira mu nzu noneho turatarama tugeza ijoro rigiye guca naho ubwo abibyi baraza bakingurira inka ziwe baraziba barazijana turaryamye habaye mu gitondo nagiye hamaze guca ariko basuzumye inka basanga zibwe noneho kubera kuko twari dusanze bari banzi cyane wa mugabo abwira abahungu biwe ati dufate uyu muntu tumumukubite atubwira aho inka ziri ati kurya njyewe ndamuzi twasangiye akanyanga cyane buriya ni amahimba yaje kudufata ku maso none inka zacu zagiye abahungu batoya uyu muntu yari umupagani ariko yarakijijwe ariko nimumureke yigendere noneho twebwe dukurikirane zino nka ikirari kiragaragara barazikurikira basanga abibyi ndetse bari bene wabo batuye ibuvira barazijana ngo bashike muri gafinda imwe irasaya batangira kuyisayura barabafata ayo makuru naje kuyabwirwa nyuma n'umwe mu bana biwe uko byagenze mwene data komera ubutumwa bwiza niko bumera bufite ikiguzi ijambo ry'Imana ryavuze hariya iyo usoma mu gitabo cy'itangiriro isura y'17 ni verse ya mbere ukamanuka Imana yasezeranyije Iburahimu kandi ikomeza isezerano ryiwe ariko iramubwira ngo ube utunganye rwose iyo utunganye rwose uhagaze neza satani nubwo yo gutera ibisasu bingana bite ubu uri kumwe n'Imana reka nkubwire kuko mu kurangiza ndashima Imana kubera kuko Yesu yaranesheje uzabisome neza hariya kuri Google muri internet ushireho kuri Google ushireho kamusi huru uzasanga ukuntu abakristo ku munsi wa none abapfuye bonti tubazi ariko abantu bose batuye ku isi kuri none bararenga imiliyari 7 ariko nanejejwe nuko muri abo ngabo abakristo aribo benshi abakristo ngo barangana n'ibihumbi
imiliyare zine kuri ya miliyare za miliyare zirindwi abakristu ni miliyare zine ni miliyoni ibihumbi magana abiri Yesu yaratsinze ukomere ushikame kubera kuko Yesu yatsinze reka nanone ndangize mbuze impundu kandi narangiza n'amasengesho Hai senge mana ndagushimiye kuko uri umwami w'abami ndagushimiye kuko ushobora byose ndagushimiye kuko wongeye kumbashisha kabangeze muri uno mwanya kugira ngo nsubize ibi bisubizo by'abagenzi banje bambajije mana ndasabira mwene data utarafata umugambi wo kugukorera by'ukuri mana ndasaba ngo umugasanire muhereze kuje imbere ijambo ryawe riza rivuga ngo nta rugamba na rumwe rwigeze kugutsinda murangaze imbere ndamusabira mana ndamusabira umugisha kugira ngo ashinge imizi ashikame ahagararane nawe akorane nawe ni wowe wadutumye muri bino bihugu n'abakiri muhira nanone uradutuma buri muntu ahamwegereye kugira ngo agende akwerera imbuto mu izina rya Yesu umwami ndasabira mwene data nanone sinibagirwa gusabira abarwayi b'imibiri n'ab'imitima kugira ngo ukomeze ubane nabo wiyereke muri buri muntu wese mu buryo budasanzwe kugira ngo agukorere urakoze kukuri umwami ndagushimiye kuko ubikunze kandi ubikoze icyubahiro ni cyawe ni mu izina rya Yesu Amen.